twagize inteko rusange ifata umwanya munini kubera gahunda zari ziriho ariko by'umwihariko nk'uko mubizi iyi niyo nteko rusange ya mbere dukoze muri uyu mwaka nyuma y'umwaka ubura amezi makeya tugiye mu nshingano uyu munsi rero wari umunsi wo kuganira kurebera hamwe ibikorwa by'umwaka ibikorwa byaranze uyu mwaka w'imikino wa 2019 tukareba uko byagenze ndetse no kuduha ingamba zo kunoza iby'uyu mwaka inteko rusange yo ni inteko rusange yagakwiye kuba yarateranye mu kwezi kwa kane ariko kubera icyorezo cya COVID nk'uko mubizi ntago byakunze yuko inteko rusange iba bityo igihe bikundiye yuko abantu bashobora guhurira hamwe niho twayikoze twareberaga rero hamwe ibikorwa byateganyijwe ndetse n'ibyari biteganyijwe uyu mwaka tukarebera hamwe amarushanwa duteganya muri uyu mwaka nk'uko mubizi uyu mwaka twakoze amarushanwa abiri mu ntangiriro z'umwaka twitabiriye La Tropicale Misa Bongo ekipe y'u Rwanda ihakura umwanya wa mbere ndetse tunitabira Tour du Rwanda natwe twari twayiteguye umukinnyi w'umunyarwanda wo muri Saka atahukana umwanya wa kabiri ndetse Tour du Rwanda igenda neza ibindi bikorwa twari duteganyije byari championnat national itarabashije kuba ndetse na Rwanda Cycling Cup nayo ntabwo yabashije kuba kubera icyorezo cya COVID ariko dukurikije imyiteguro uko irimo kugenda uyu munsi tukaba twatanze ibitekerezo by'uburyo tubona amarushanwa asubukurwa mu kwezi kwa 11 n'ukwa 12 ariko dutegereje izindi nzego dukorana kugira ngo iyo gahunda twifuza ko yaba baduhe uburenganzira bwo kugira ngo amarushanwa ashobore kubaho ikindi twaganiriyeho twaganiriye kuri World Championship umukinnyi wacu yitabiriye Mugisha Samuel yitabiriye muri uyu mwaka ntabwo twashoboye gutwara ibyiciro byose cyangwa se umubare munini nawe impamvu yayitabiriye nuko yari mu gihugu cy'Ubufaransa World Championship yabereye mu Butaliyani ariko kubera ingendo zikigoye n'ubu ngubu niyo mpamvu ekipe yacu itigeze yitabira hitabiriyeyo umukinnyi umwe twari dufiteyo ndetse tunaganira aho tugeze mu kwakira cyangwa se mu myiteguro yo gusa yo kwemererwa kwakira shampiyona y'isi twasabye yuko twayakira muri 2025 nabwo turacyategereje ibyemezo inzego zibishinzwe za UCI zizafata ikindi mu marushanwa twaganiriyeho ni rushanwa rya Tour du Rwanda duteganya ko rizaba mu mwaka utaha mu kwezi kwa kabiri mu matariki hagati y'itariki 21 na 28 z'ukwezi kwa kabiri ibyo bikorwa byose rero twabiganiriyeho ariko by'umwihariko tugaruka ku ivugurura ry'amategeko ko twasanze uko umukino ugenda utera imbere hari byinshi bikeneye kugira ngo tunoze neza bikomeze bidufashe yuko umukino w'amagare ukomeza gutera imbere mu gihugu cyacu ariko tunakomeza gushaka uburyo twazamura urwego rwacu ugereranyije n'urwego mpuzamahanga numva muri makeya ari ibyo nababwira mu byo twaganiriye ahasigaye tukakira ibitekerezo ibibazo tukabisubiza ubundi tugakomeza mu rugamba rwo kubaka umukino w'amagare mu gihugu cyacu murakoze icya mbere ni uko twe tumaze amezi twe turi mu mikino yemerewe kuba yatangira imyitozo abakinnyi bacu bari mu myitozo ubu ngubu mu byo dutegura mu rwego rwo kuzamura urwego rwa competition mu kwezi kwa 11 turateganya yuko turamutse tubyemerewe tuzakora amasiganwa abiri muri Rwanda Cycling Cup mu kwezi kwa 12 tugakoramo amasiganwa abiri ndetse no mu kwezi kwa mbere tugakora isiganwa rimwe
ikindi nuko duteganya kwitabira dufite ubutumire bwa bwa tour ya Chantal Biya muri Cameroon tuzitabira hagati y'itariki 18 na 22 z'uku kwezi ndetse niba na La Tropicale Misa Bongo iramutse izaba nayo tukaba twayitabira bikatwongerera urwego rwa competition turimo turanaganira uburyo na nandi masiganwa ashobora kuba hagati ahangaha yenda tegurwa ku rwego rw'amaclub amaequipe ya rushaho gutegura amaclub amasiganwa hagati muri za clubs ku buryo abakinnyi bagira umukino mu maguru ku gihe wenda cyaba cyaratakaye bagakora imyitozo ariko banajyana za competition ziri regionale twasanze hari amategeko amwe namwe akenewe guhuzwa mu rwego ngira ngo niba amategeko amaze nk'imyaka itatu yaratowe uko umukino ugenda utera imbere hagenda haza ibitekerezo bishya bishobora kongerwa mu mategeko urebye ni ukuvugurura amategeko yarasanzwe hari umushinga rero tugiye guha abanyamategeko kugira ngo baturebere zimwe mu ngingo z'amategeko zitakigendanye n'igihe kugira ngo tuzishyire ku gihe kigezweho ubu ngubu ndetse tunahuze ibyiciro by'amategeko dufite yaba ari stati yaba amategeko y'umwihariko manuel de procedure ibyo byose tugende tubihuza n'igihe ubu ngubu aho kigeze ko turifuza yuko uyu mukino utera imbere ukaba umukino dutekereza yuko wagakwiye guteza imbere uwukora mu buryo bwa kinyamwuga ndetse n'amaclub na federation ibyo byose rero bizajya muri uwo mushinga w'itegeko riha ibyo byiciro byose uburyo navuga yuko bugana muri professionalisme cyangwa se mu buryo bwa kinyamwuga uyu mukino wacu w'amagare ugomba gukorwamo so ndavuga kucya umutoza asigaye vice president wa mbere ari babwire kubirebana n'iterambere ry'umukino w'amagare mu bagore umutoza nibyo ararangiza amasezerano ku itariki 30 z'ukwezi kwa 11 tuzatangira ejo na amasezerano y'imyaka 2 n'igice twari dufite ni umutoza twari dufite wishyurwaga ku nkunga ya ministeri ya sport turacyaganira rero na ministeri nk'umuterankunga muri icyo gikorwa yuko ubushobozi buramutse bubonetse twashaka umutoza ushobora gukomeza gukora iyi mirimo cyane yuko uwo twari dufitanye amasezerano azaba ashoje noneho igihe ubushobozi buzaba bwabonetse buturutse muri ministeri kuko ariwe ariyo idufasha mu guhemba umutoza wa equipe nationale tukaba twashaka undi mutoza uzafasha aba bana ariko hagati aho ngaho dufite umutoza wundi uzaba ukurikirana ibyo bikorwa kugira ngo abana bakomeze cyangwa se abakinnyi bacu bakomeze bitegure ayo marushanwa dufite mu gihe tutarabona umutoza mukuru dufite umutoza w'umusigire uzaba urimo kubikora ngira ngo abenshi muramuzi Felix Sempoma ni umutoza umenyerewe cyane mu kino w'amagare kandi usanzwe gufasha equipe nationale mu marushanwa amwe namwe urakoze ku kibazo bajije ibijyanye na no guteza imbere umukino w'amagare mu bagore biri muri gahunda y'ibikorwa byacu nk'ishyirahamwe ry'umukino w'amagare ikigaragara nuko mu nkuko mwabyumvise tubiganiraho hano mu nteko rusange hari icyo twasabye ama club yuko batangira gukora gahunda yo gushyira abadamu nubwo basanzwe barimo ariko kongeramo imbaraga kugira ngo bashobore kuba bakwitabira umukino w'amagare umukino w'amagare ntabwo wavuga ngo ni competition gusa urwego rwa competition hariho na programme de detection de talent gushaka impano muri uwo mukino w'amagare ibyo rero birasaba yuko habaho gukorana na n'uturere dutandukanye kuko buri impano ziva kuri terrain
zikongera zikava no mu mashuri tubita sports scolaire promotion sports scolaire ukorana no n'uturere n'ukorana na federation ya sport ya mashuri hamwe ubwo birumvikana kwa ina ministere ifite uburezi mu nshingano zayo ikindi buriya hara ba legende babagomba gukomeza gukurikiranwa mu minsi ishize uko mwabibonye muri kuri social media zitandukanye twagiye duhura nabo abadamu bakinye umukino w'amagare dufite programme eshatu imwe ni formation kubahugura mu bijyanye na nabakanishi bamwe bakanishi ngirango bamwatangiye kujya mwibona no kuri televiziyo zitandukanye aho batangiye kubivuga ari mekanike ukanika igare cya kabiri kugira abatoza baba badamu cyangwa se baba bakobwa hari mikino cya gatatu bakaba abamasozo buriya byerekeye imikino y'igare nka sport yose abakeneye imitsi cyangwa se umubiri muzima mbese umeze neza rero muri zo domaine uko ari eshatu muri gahunda y'ibikorwa dufite ejo bundi dufatanyije na ambasade y'abafaransa twabyemeranyije yuko tugiye gutangira ngo bien sûr tuzabatumira muri formation y'abagore bakora mécanique tuzabahugura ubwo rero ikindi gihari hejuru y'izo gahunda nayo mvuze hari kirajya na sport de masse mwabonye ko nka muri biriya kuri aho haba sport ya muri weekend nyine ni byiza mwabonye ko n'amagare yatangiye kujyamo niba yatangiye kujyamo haba ntabwo ari ngombwa ko baba abantu bakiri bato na promotion ya sport y'amagare kujyanye n'abantu bakuze bigakorwa nk'abantu ba just to relax nabyo ni byiza kuko niba mamaje akabikora buriya ku buryo bu bundi indirect abarimo kubikorera abakora sensibilisation ku bana b'abakobwa mwasazanye n'umwana mwe muto w'umukobwa bo future iri gutangiye gutegurwa donc ni mu rwego rwa mobilisation na sensibilisation izo gahunda kabyo dufite muri iminsi akoze nyakubahwa loudly mo kuvuga buhoro tuzabikora nti hari dufite ya centre yacu ya Musanze irahari ariko turimo gukorana meme n'utundi turere kugira ngo la même chose ko iyo centre ishobore kuba yajyaho ariko kondisiyo y'abagore baba muse ni kimwe n'iza abagabo babamo ariko gahunda tuteganya gukora satanya kuyikora hariya kuri centre ya Musanze urakoze twagenda kimwe ku kindi hari amafaranga abakinnyi bavuga ko batahawe ya championnat d'Afrique ya 2019 twageze muri lockdown batarayahabwa sinzi wenda niba hari icyo mwatubwira ku byerekeranye nayo se barayahawe cyangwa ngira ngo ibyo ni ibihembo bagenerwa bitewe n'imidari batwaye ibyo bihembo rero bitangwa na ministeri turi mu biganiro na ministeri ku buryo ibyo bihembo bagenerwa bazabihabwa ariko ibindi birebana n'amafaranga y'urugendo n'ibindi barabihawe ibyo batarahabwa ni birebana n'ibihembo batwaye muri championnat d'Afrique kandi mu marushanwa ministeri idufashamo hari championnat y'isi hakaresha championnat y'Afrika na Tour du Rwanda so iyo rero ni imwe muri tournoi dufashwamo na ministeri ibyo bihembo nibyo koko ntibarabibona ariko mu biganiro turimo kujyana na ministeri nuko ni mu mikino myinshi itandukanye na football n'ahandi hari uburyo ministeri irimo kubitegura ku buryo abantu bose bafite ibi birarane by'ibihembo bagombaga guhabwa bitewe n'imidari batwaye bazabihabwa rimwe n'abandi hari etape zimwe zitakozwe mu birebana no kwemera umunyamuryango mushya dukurikije amategeko icyo ateganya birebana no gusurwa no gusuzuma ibikorwa by'umuntu kubera ko umuntu ntabwo avuka mu gitondo ngo ahite yemezwa hari amategeko uburyo bigena icyo nacyo twemeje yuko hagiye kureba uburyo izo etape
cyangwa se ibyo byiciro byagakwiye kuba byaranyuzwemo mu kwemeza abanyamuryango bashya. Nubwo uvuze imwe ariko dufite ama ekipe nkane yari yarasabye kuba abanyamuryango, ikigiye gukorwa hari n'ibizateganywa n'ivugururwa ry'amategeko tugiye gukora, noneho abo bantu bagasurwa bakuzuza ibyo byose bisabwa kugira ngo babashe kwemerwa. Ariko inkuru nziza yo nuko nubwo yabataremerwa nk'umunyamuryango mushya ariko yemerewe kwitabira ibikorwa bya Ferwasi by'umwihariko amarushanwa. Ni ukuvuga ngo ekipe yavutse yumva yiteguye gukina Rwanda Cycling Cup, tubahaye ikaze rwose. Bizaba biri no mu nzira yo kwereka abanyamuryango yuko biteguye, yuko no mu gihe baba ari abanyamuryango bazaba baramaze kwitegura ibikorwa bikenerwa mu mukino w'amagare cyangwa se ku banyamuryango. Ngira ngo ibyinshi byaterwaga n'amikoro hari aho twagiye tubibona mu mafederasiyo bagenzi bacu bafashijwe n'abafatanyabikorwa kugira ngo bakore icyo gikorwa muri za football n'ahandi na za rugby. Twebwe ntago ngira ngo hari manza ari muri football no muri taekwondo cyangwa muri karate, twebwe nta bafatanyabikorwa twagize muri icyo gikorwa, kandi ntago amikoro twari dufite yaduhaga ubwo bushobozi. Uko imibereho y'amafederasiyo benshi barayizi yuko ikura ubushobozi n'ubundi mu banyamuryango cyangwa mu bikorwa bya siporo. Ibikorwa bya siporo rero kuva byarahagaze amikoro ntago byari byoroshye kuyabona, gusa twakomeza gukurikirana yuko hari umunyamuryango wagira ikibazo cyihariye tugashaka uburyo abantu bamufasha, ariko ubundi twese twarabyifuzaga ariko amikoro ntago yatwemereye kuba twabikora. Uwo mukino turawutekereza, ni discipline zitandukanye. Ibyo abantu bari bamenyereye ni isiganwa ryo mu muhanda. Ubu rero dufatanyije n'abafatanyabikorwa bacu hari kampani imwe twasinyanye amasezerano y'imikoranire mu rwego rwo kuzana izindi discipline cyangwa izindi siporo z'umukino w'amagare. Ngira ngo muri uku kwezi hari isiganwa ryitwa Rwanda Epic riri mu marushanwa ya mountain bike, ariko mu bitekerezo bafite n'uwo mukino wa BMX urimo, ku buryo dutekereza yuko dukurikije ibiganiro turi kuganira nabo umwaka utaha bikerewe ukurikiye hazabaho gutangira kwayo masiganwa cyangwa se kwayo marushanwa muri iki gihugu, by'umwihariko n'izo mpano z'abana b'abanyarwanda zikagenda zigiraho zigaragariza. Nayo munyemerere ngihe Vice Perezida wa kabiri ushinzwe amarushanwa, kuko niwe ubikurikirana umunsi ku munsi akabibasobanurira. Urakoze kuri iki kibazo warubajije kijyanye no gusubukura amarushanwa ku mukino w'amagare. Nibyo koko nk'uko wari ubivuze, ntabwo mu birebana no kwirinda COVID-19 abakinnyi aribo barebwa gusa mu mukino w'igare. Nk'uko ubizi, umukino w'igare ubera ku mihanda, imihanda izaho abafana, imihanda izaho abaturage bagomba kuza kureba, imihanda inyura mu dusantere dutandukanye. Iyo rero dutekereje gusubukura amarushanwa, ibyo byose nabyo turabireba. Nk'uko bibabwiye, dufite amatariki y'agateganyo twagaragaje twasubukuriraho Rwanda Cycling Cup, ariko ibyo byose biracyarebwa. Binajyana rero na ya mibare mubona buri munsi, abandura, abakira, uburyo abanyarwanda bakomeje kwirinda. Ariko dufite icyizere ko vuba aha tuzemererwa gusubukura, ariko ubwo nanone tukagaragaza ingamba n'uburyo tuzamenyesha abantu kwemererwa kureba ariko banirinda, kuko byanze bikunze nta handi tuzanyura ni ku mihanda izaba iriho abaturage bari mu dusantere. Tutazafungisha imigozi cyangwa se ibindi ibyo ari byo byose, kuko bagomba kuza kuyireba ariko dukurikiza n'amabwiriza yo kwirinda. Byombi ndabivugaho, icyo abafatanyabikorwa cyangwa se abaterankunga, iyo rwose iri mu mbogamizi twanahuye nazo muri iyi myiteguro, kuko umuterankunga nawe areba bya bindi navugaga, abafana
abazitabira abazaza aho musoreza aho muzanyura hameze hate icyo rero abareba ni umubare w'abantu bazamenya ibikorwa bye ni umubare w'abakiriya ashobora kunguka igihe yamamaza products ze igihe yamamaza services ze uyu munsi rero icyo gihe tweze ntabwo tuba dufite igisubizo mu gihe tutaramenya niba tubwira abantu kwitabira nkoresha ijambo ry'igihiriri baze batebuka ari benshi ubutumwa dutanga ni ubuhe aho iyo hakirimo izo mpungenge nabo tuganira harabo dusanganywe twabanaga muri Rwanda Cycling Cup abo ngabo twarabiganira ariko izo mpungenge zirahari ariko noneho icyo nababwira nuko abashyaho bigoye kwinjiza umuntu utigeze ukorana nawe mu bihe bisanzwe byiza uyu munsi biragoye noneho umubwira ko bigoye ko nta bafana bahari kubijyanye na kontra n'amasezerano y'abakinnyi n'ama ekipe twabivuzeho mu byo twaganiriye ko mu nyandiko dushaka kugira zitugenga harimo ibigenga abakinnyi uko amakipe agomba gusinyana nabo kontra ibirebana na transfer cyangwa se guhindura amakipe ndetse n'ibya licensing kuko buriya amategeko duhere ku rwego international umukinnyi ahabwa lisansi y'umwaka umwe buri mwaka agakina mu ikipe imwe mu mwaka ntabwo wabona wenda umuntu yakinye Rwanda Cycling Cup etape nk'ebyiri imbere akinire muri ikipe usanga yimutse ntabwo byemewe ariko usanga nyine iyo nta masezerano ahari hari icyo kintu cyo kuvuga gusa ngo uyu muntu turabizi ko yakoreraga muri ikipe yayikuriyemo avuka hariya kugendera muri icyo kintu gusa rero rimwe na rimwe cy'ubuvandimwe cyaho wakuriye cyaho wigaga ntabwo ibyo ngibyo bikomeza gukora ikindi mwibuke ko ubu ngubu tumaze kugira continental teams ebyiri mu Rwanda ari Saka na Benediction ibyo ngibyo rero amategeko tugomba kuyashyiraho kuko mbere ntizari zihari hari aba amateri amategeko rero agenga ama ekipe y'aba amateri agomba kuba atandukanye n'igihe harimo kuvuka continentals n'ubu turasaba kugira ngo haboneke izindi iyo rero zivuka zikenera abakinnyi muri za club z'aba amateri cyangwa se muri za academy tugomba kuba dufite uburyo bubigenga kugira ngo hataba amakimbirane yariyo yose murakoze kwakira igitekerezo cyangwa ikibazo cya nyuma kugira ngo abantu bajye no mu zindi nshingano murakoze ubajije ikibazo cyiza ariko mbere y'uko nanakijyaho reka nanuzuze hari mugenzi wacu wumvaho abajije ikibazo akibaza honorable umukino w'aba iterambere ry'umukino w'abagore naryo kiri mu bintu dushyizemo imbaraga cyane yemwe hari centre twifuza gukorera mu karere ka Huye iyo centre hari umufatanyabikorwa wifuza yuko dufatanya ariko noneho ikaba ari umwihariko w'iterambere ry'umukino w'abagore mu buryo bwihariye nubwo ari centre yabikoreshwa n'abagabo ariko by'umwihariko ibikorwa bikorerwa mu munsi ku munsi bikaba ari ibigamije iterambere ry'umukino w'amagare ariko ku cyiciro cy'abagore mu biganiro twagiranye n'akarere ka Huye batwemereye inyubako tugomba kuvugurura umufatanyabikorwa nawe mu biganiro turimo kugirana umwaka utaha dushobora kuzahabwa ingengo y'imari yo kugira ngo tuvugurure aho hantu hatangiye hakoreshwa ku kibazo Jocelyne yabajije umwe mu myanzuro y'inama twafashe nuko Tour du Rwanda na Rwanda Cycling Cup tugiye kubiteza imbere mu buryo bw'ubucuruzi buriya impamvu na Tour du Rwanda yitabirwa cyane iba yakorewe publicité yamenyekanye yateguwe mu buryo ko kubona ko ari competition nini so mu myanzuro rero assemblée générale cyangwa se inteko rusange yemereye komite nyobozi yuko dushaka abafatanyabikorwa badufasha ku managinga cyangwa se gutegura Rwanda Cycling Cup ikaba ku rwego nubwo rutari nk'urwa Tour du Rwanda ariko ikayingayinga Tour du Rwanda imwe nibigeze kuri kabiri n'igice kimwe byibura tukagira zimwe muri etape za Tour du Rwanda nako za Rwanda Cycling Cup zishobora kuba ku cyiciro cya kabiri n'ibice bibiri cyangwa se rimwe n'ibice bibiri mbese zikajya kuri kalandiri ya UCI hakaza abashoramari tukongera publicité mbese ikaba managed cyangwa se igacunga nk'uko Tour du Rwanda imeze kuko bona muri Tour du Rwanda hazamo ubunararibonye bw'abatekinisiye batandukanye na Rwanda Cycling Cup tukayitegura muri ubwo buryo
turumva rero icyo tugiye gukora nkuko assemblée générale yabitwemereye yabiduhaye imishingano tugiye gutangira kureshya abantu bashobora kudufasha yuko turudira na Rwanda Cycling Cup nayo yaba evenement iryohera abanyarwanda yaba mu mitegurire yayo yaba no mu migendekere yayo myiza akaba hari ama equipe yatumirwa ava hanze kuko buriya iyo irushanwa riri kuri calendrier ya UCI buri equipe ibishaka ayo manota mu gushaka ayo manota rero niho haza ama equipe y'amahanga kuza guhatanira ayo manota nibihembo nibindi bigenda byiyongera ariko bikiyongera biniyongera nanone mu mikoro kuko ibyo byose bikorwa n'ubushobozi bw'amafaranga icyo tubahamo icyizere nuko mu minsi mu myaka iri imbere uyu mwaka njyango nuko habayemo covid ariko utaha cyangwa ukurikiye tuzatangira kubona isura nshya cyangwa ishusho nshya ya Rwanda Cycling Cup.